Ibi yarabiharaniye, ni umwana mwiza, ni umwana twaraganiriye turapanga. Yewe, nkunda umuntu we kujya inama. Rero mu buzima busanzwe nkunda umuntu tujya inama, tugapanga, tukavuga ngo tugiye kugera kuri iki. Icyo yagezeho twese twagiye tukiganiraho, turakigeraho gute, sibyo? Sibyo? Warakoze, muhungu wanjye, kutantenguha, sibyo? Warakoze. Asigaye ndagira ngo wenjoyinge ibyiza bya BF Suma, sibyo? Ibyiza bya BF Suma byose tubigereho kuko birashoboka, sibyo? Uyu mudari ntabwo upfa kubona n'uwo ari we wese, murabizi, sibyo? Rero ngaho ku Mana yanjye we. Umufotora agafoto keza ye gakosotse, gafite isuku ariko. Oya, ari gufata biteri. Iyo foto. Bright, Future. Bright, BF, Suma. Bright, Future. Mushyiremo imbaraga n'umwete, byose birashoboka. Aha. Hello my dear friend. Waba ufite ikibazo cy'uruhu? Waba ufite ikibazo cyo gushishwa kw'ibirenge? Waba ufite ikibazo cy'uko ugiye gusaza imburagihe? Waba wisiga amavuta ntagufate? Waba ufite ibibazo bigiye bitandukanye by'uruhu? Waba ufite ikibazo cy'impumuro mbi? Duhamagare kuri izo nimero ureba. Igisubizo ni Anatic Soap from BF Suma.